Ibyishimo by'umubyeyi, mama wa Vestine na Dorcas yishimiye ibyishimo by'abana be bamugejeje ku iterambere risakaye. Mbahaye ikaze mu kiganiro kugira ngo turebere hamwe Vestine na Dorcas ibyo bagezeho mu myaka bamaze. Vestine ni muntu ki, ageze kuki? Dorcas ni muntu ki, ageze kuki? Byose ni ahangaha. Aho ukwiye gukora ni ugukanda hasi handitse subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro byacu byose bitazajya bigusiga hano kuri Chris Hub. Rero mbahaye ikaze njye kubatanze, nitwa Joy cya Joyce, yose ni ayanjye. Tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro byanyu byose bitazajya bibasiga. Mwiriwe neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, Abarundi, Barundikazi, mbifurije amahoro y'Imana. Murakagira inka, murakagira abana, murakagira abagore ndetse n'abagabo. Umugisha w'Imana nicyo mbasabira, muhahe muronke ubwiza bw'Imana babeho. Niba utameze neza, ihanganira ubuzima urimo. Niba urwaye, niba hari ibibazo byinshi cyane ufite mu isi, niko bimera, ihanganire ubuzima urimo aka kanya. Rero tuje kuganira kuri Vestina na Dorcas. Dorcas muri kumubona mu ikanzu nziza cyane, Vestina muri kumubona mu ikanzu nziza cyane n'igisuko cye. Ubundi aba bana uko bakuze, bakuze baririmba indirimbo mu rusengero nk'uko abandi bana bajya mu rusengero bakaririmba bari muri korali. Impano zabo zigenda zikura, zigenda zikura, dore ko iwabo ari ni Musanze, hari ahantu hera ibirayi kubi, hera ibirayi kubi. Ariko kuri ubu ngubu barimutse bava i Musanze, ubu bari mu mujyi wa Kigali niho bari. Rero bakuze baririmba indirimbo zo muri korali, baba no muri korali nyine ari abana batoya, ariko bajya kwegerana ubundi ni nk'impanga, ariko umukuru ni Vestine hagakurikiraho Dorcas. Ubuzima nyine bwaje guhinduka, bagomeza baririmba, baririmba, bigeze aho baza kumenyana n'uriya musore mwiza dukwiye guha congratulation witwa MIE, ariwe witwa Irene Murindahabi. Murindahabi niwe baba bafashije kugira ngo twese tubamenye, tubashe uburyo twabamenye. Yarabaporomotinze, abahereza indirimbo irakundwa cyane, kuko dore ko bari banazifitiye, barayisohora irakundwa cyane. Bagerageza buryo ki bariga bose, ubu ngubu kuri ubu ngubu bararangije. Ejo bundi Dorcas niwe wabuzeho 7 ngatsinde, mukuru we Vestina nawe yaratsinze, ariko kuri ubu ngubu ari kumwe n'umugabo. Rero ndagira ngo tubanze duhere hasi uko bazamutse bagenda bazamuka. Niyo mpamvu ngenda mbabwira ngo ubuzima urimo bwose Imana yabuhindura, ariko icya mbere ni ugusenga. Aba bana rero barasenze, binginga Imana, bagomeza basenga, batakambira Imana, baza kubonana n'uriya musore MIE, niwe wabazamuye, arabaporomotinga, indirimbo zabo zirakundwa, atangira kubamanaginga. Ariko ibigusha ntabwo byigeze bibura kugira ngo bazamuke, ntabwo bwigeze bibura, ahubwo byarabaye, ariko bagerageza buryo ki bitwara neza. Bitwaye neza, amagambo yari menshi, ibitangazamakuru bigenda bikoresha interview, babaza ibibazo bigiye bitandukanye. Ibyo byose MIE yaremeye abinyuramo, ariko ntabwo umuntu buriya uri gutera imbere ntabwo abura abantu basa nkaho bakuvuga, ahubwo ubaho kugira ngo abantu bakuvuge. Ubwo rero barakuze, bararirimba, indirimbo zirarebwa, bariga, barasoza. Kuri ubu ngubu umwe rwose yamaze gushyingirwa n'umugabo wo muri Burkina Faso witwa Idrissa Ouedraogo, umugabo wo muri Burkina Faso w'umujejetafaranga, w'umujejetafaranga. Iyo bavuze umujejetafaranga ukabisubiramo nk'inshuro enye, jejejetafaranga, aba ari umugabo ufite ikintu bita ikofi, aba afite umugabo ufite ikofi. Rero Vestina afite umugabo mwiza cyane basezeranye ejo bundi mu kwa karindwi, itariki 5 z'ukwezi 2025, ukwezi kwa karindwi ya. Ubwo rero Dorcas nawe baramushyigikira, yishimira uko mukuru we abonye umugabo, yishimira uburyo ki mukuru we ashatse. Rero umubyeyi yishimiye iterambere ry'abana be, umubyeyi yishimiye kuzamuka kw'abana be, umubyeyi yishimiye abana be aho bageze. Rero bari mu byishimo byinshi, umubyeyi ari mu byishimo byinshi, dore ko rwose aba yanasese ameze neza cyane, ari kuvuga ngo bana banjye mwankuyeho igisuzuguriro, dore ko amagambo yari menshi, dore ko ibicanage byari byinshi, ariko mwankuyeho igisuzuguriro. Nanjye ngomba gushima Imana yuko nababyaye, kandi nkashima Imana yuko nabareze neza. Ikintu njya nkunda kuvuga, niba uri umubyeyi w'umumama ukaba warabyaye abana bawe, hari igihe baguhoza amarira pe, hari igihe baguhoza amarira, umwana akaguhoza amarira, ukibagirwa amarira yose warize. ukibagirwa agahinda kose wagize. Umwana akavuga ngo: "Mubyeyi wanjye, ndagukunda, ariko rwose ngomba kuguhoza amarira wagize." Nicyo nyabwira abantu: buriya nugirira umwana nabi, umwana uri kubyiruka ntago azakura abyibagirwa, ahubwo azakura akibizirikana, avuge ngo: "Mama wanjye ni uku yantwaraga, papa wanjye ni uku yantwaraga." Ariko iyo ubashije kubana n'abana bawe neza, mukabasha buryo ki mwanyura mu bintu byose, ibigeragezo byinshi mukabinyuranamo, umwana ntagutererane, umubyeyi nawe ntutererane umwana, bigenda neza, ugasanga umwana aragusekeje, umwana akwicaje ku ntebe y'icyubahiro, akakubwira ngo: "Mana warakoze, nawe mama warakoze." Ibyo byose rero nibyo mama wa Vestina na Dorcas ari kwishimira iterambere ry'abana be, ari kwishimira ibyiza abana be bagezeho. Ni iby'agaciro, ni ibyo gushimirwa. Ababyeyi buriya ni beza cyane, kandi umubyeyi yishimira ibyiza by'abana babo bagezeho. Ngahe nguko rero, nawe isomo ririmo ahangaha, niba unkurikiye uri umubyeyi, gerageza ufate umwana wawe neza, kuko ejo n'ejo hazaza ntabwo uzaba uzi uko azaba ameze, ejo n'ejo hazaza ntabwo uzaba uzi aho azaba ageze. Ahubwo icyo ukwiye kumenya ni ugukora cyane, wa mwana, ukiga cyane, ugakora cyane, kugira ngo umubyeyi uzamuvane ku murimo mubi, umubyeyi uzamuvane ku isuka. Hari abana nyine ababyeyi bacu baba bakiri ku isuka, ariko umubyeyi iyo ugerageje ukamushimisha, biramunyura, akabasha kwishima neza, kandi akabasha kwishima yumva ameze neza cyane. Ngayo nguko rero, mugire amahoro n'amafaranga, ubuzima bw'Imana bubabeho. Nababwiye ngo niba utameze neza, ihanganire ubuzima urimo, kuko mu isi niko bimera. Urwaye, ihangane; uri mu bitaro, ihangane; wagize ibyago, ihangane; inzara ikwishe, ihangane. Uyu munsi ntabwo bimeze neza, ariko ejo ushobora gukunda ukarya. Ibyo byose rero dukwiye kubyihanganira kugira ngo ubuzima bwacu bubashe buryo ki bugenda neza kandi bugenda nk'uko tubyifuza. Ndabakunda rero, kandi mpora mbasabira ibyiza gusa. Nyagasani Yesu atanga bijye bibaho. Bye bye, bisous bisous, ndabakunda cyane.